ubumenyi bwenge de gukomeza na premier yacu bimeze bitarasubiye gute yo right okay yeah you fast yacu menye bwenge dukomeza na premier yacu bimeze bitarasubiye gute imbere yakaba kora no muti maze dukomeze nibyacu ibyacu nibyacu yey ibirenze kubarenze kuri bene byo byacu ibyacu kubyacu yacu menye bwenge dukomeza premier yacu abamenye bwenge murabise mwishye kuri tugo cash mobile money western union liya transfer mwese mwarayotse ya right reka twikomereze na mafaranga yacu twirire n'amafaranga yacu tumeze neza ya right imbere ko tudukomeze twirire si birasa kugenda gute ndetse iyi ni season ya mbere iyi ni season ya mbere twarebaga iyi ni ya kabiri season ya kabiri ndetse kuri episode ya mbere season ya kabiri bimeze bite uwo mwumva ni ingenzi nimena reka njye mbabwira ukuri kabisa ni ingenzi nimena ndetse ni wanted William the future akinyeza na cy'uyu mwaka ndi icyaremwe gishya nijye wagaragayemo gishya iya ndi imena ndi ingenzi reka dukomeze na premier yacu bimeze bite turaza kugenda gute twari dusize ndetse sanemo asa nk'amenye ko jane ariwe arwayite ibyo umenye birasa kumera gute bimeze bite birasa kugenda gute iya abamenye ubwenge igihe ndabazi abantu bacu bamenye ubwenge turabazi ndetse bimeze bite reka twikomereze n'akantu kacu iya rayiti iyo tumenye ko ari rwogera ari William the future iya iya tumenye ubwenge ndetse ni wanted in William the future rukuruzi magneti rwogera ndakunda cyane bitewe n'uburyo mwitabira bituma nemera ndetse byirinda byigiye cyane none uyu munsi nsigaye naje nitwa diferanse ibintu byose nabizanyemo diferanse bimeze bite dukomeza na brotherhood birasa kugenda gute bimeze bite umwumva ni ingenzi ni William the future imena ndetse ni inzobere ntago nababeshya ashwire kareka muranzi ewe yewe ya rwete reka twikomereze bimeze bite ni ukwishyura udufaranga duciya cyane njya mbasaba twa tundi tutari twinshi basa ariko kuba uri ku isi hose ukareba filime zanjye ufite konegisiyo gusa wishyuye n'udufaranga duke cyane ukareba filime yose ushaka ibaze ariko nawe ibyo bintu byibaze mbaca make cyane wibereye iwawe na famiye mwese mukayirira isi ndetse wishyura udufaranga duke cyane uhitamo ku kwezi yirebera filime buri munsi adasiba ndetse n'uhitamo kugira ngo arebe season adasiba ndetse n'udufilime turangira wibereye iwawe ku isi hose ntabwo bigusabye ibintu birebire nta bindi gusa kuba wamenye William the future icyambere reka mbereke icyambere mugomba gukora ni ukujya kuri Instagram ukanyandikira cyangwa se kuri WhatsApp yacu iyo bimeze bite mukurikire iya jya muri Instagram yawe andikamo William the future cyangwa se wandikemo agasobanuro urahita umbona ako kanya iya niyo ngiyo logo iriho byose biba bikurikiranye ndetse ku murongo ujya kuri ako kantu kanditseho fraudi butabizi kanda kuri flow iya uraba ugiye mu mubare w'abantu bakurikirana ibintu byanjye ndetse no mu bakunzi banjye iya iyo ukoze flow na Instagram ubanza ko ubashe kumenya amakuru ndetse n'ihe filime tugiye kuguha muri iyi minsi ndetse n'izihe filime dufite turi ziri ku isoko fureshi ndetse n'izihe zindi wagura bimeze bite aho waba uri ku isi hose wamaze gukora flow on Instagram subscribe ndetse ukishyura ndetse ukanyandikira ukishyura twa dufaranga duke mba nkubwira kuri Instagram cyangwa Facebook cyangwa WhatsApp aho wirebera filime nta mpungenge niyo gahunda iya niyo gahunda paka ndetse reka gasozera ku kantu gato cyane duhita dukomeza na brotherhood bimeze